Ukuri kwasubizagira amafaranga yawe. Rero amafaranga mfite twa tundi turi identical constituent, mfiteho 500 000. Yewe, ndumva ubuzima utarabufatisha neza. Mfite se kandi 500 000 si amafaranga yakora igikorwa. Okay, tubyihariye. Yawa, nanjye meze neza, gusa nta kidasanzwe, ariko ibintu navuga ngo nawe chérie, ndagukunda pe, kandi cyane. Ibaze ngo nawe umunsi umwe ugeze twikiye mu ndege tugenda muri gari ya moshi. Indege, gutangira ubuzima. I'm very stupid. I'm very foolish. Byibuze ibyo uzaba umfitiye umwana w'umukobwa cyangwa se w'umuhungu musa, bizaba ari byiza cyane. Byaba ari byiza. Kuko ndagukunda, ngufite imishinga myinshi. Ejo bundi nzanagufata nkujyane cyo gusubiza iwacu ku Ruyenzi, bizagende neza. Nugira ikibazo nzaguhindura plante. Ese wumve ko nta kibazo kwinjira amahoro? Akazi gafite 500 kuri telefone, kuri konti. Bust out. Hari ahantu ndi guteganya akazi kampemba neza. Okay. Wanda we, wanda nde wanda ndende we, ni wowe utuma nzinduka. Ariko se noneho uyu munsi noneho sha ndayabona ra. Munsi noneho ndashyira mu kihe cyerekezo? Reka nzamukire udusha ruguru, niho hariyo abakiriya, buriya nabibonye. Ay, ay, ay. Muri Kigali byaranakaze rero, ibintu ntabwo biba byoroshye. Ah, so baba si abakiriya ra kiriya. Yewe yewe, yoti ni neza se? Ugure mwana, dore ibiyiko nabimanuye, ikiriko cyari 100, none ndebera ifoke ni 50, icyuma cyo cyari 500, ariko ubu ni 250. Eh bro, nanabyutse kwazo, uzi ko ari wowe wanumye iduze n'ibiyiko n'iduze n'udukombe. Ahubwo se ko naguhamagaye ugahita ukora phone, byagenze kandi nakubwiye ko mfite igikwe hafi? Umva wa mutipe ndagaso, nizere ariko ko ikiraka cyanjye cyo gutanga utuduzeni tw'udukombe utagitanga. Icyo kiraka nta muntu nagiye umusaza. Umva rero nkubwire, ngaho gura rero n'aka ngaka, dore n'umusisita yajya akarira karyoshya ibiryo, wakariraho rwose sisita, wakariraho rwose karyoshya n'ibiryo, n'icyuma cyo gukata dore nacyo n'agasafuriya ko gutekamo, ibintu byose ni byiza, udukombe ni wane wane rwose. Umva, nsanga ahangaha ku indaya ku ngwino wihuta. Ubwo uvuze Egoko, sawa, ndaje. Umva, iminota 10 ndaba nkugezeho. None se musore, urabona byibuze iyo duzeni zaboneka ryari? Mva ndagaseka, amakamyo narayatumije, barimo araza, arimo bageze nko muri Kenya. Wa mukobwa rero ndeba Amakamyo? None ni iki? Cyangwa bazayazana ku gare? No, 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 no. Yarawa. Seka bwigire, ibi bintu byarabitwara ajyana. Utegereze. This was a cup of tea, oh. Then tear gas am. They tear gas him. He fell. He fainted. None se musore, tuba tumaze kuvugana ngiye no kukwishyura, ibikoresho ntabwo ari ibyawe, ukabwigira umbwira murakorana cyangwa ni akazi wamuhaye? 10,000 he? Yewe, si niyo bizinesi wabwiraga? Will you keep quiet? He? Simfashe kabwigire. No. Ibi ni ibya kabwigire. Adani. Big up, man. Meze bite se? Sawa ni sawa. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Biragenda se? Ni amahoro masa. Uyu ni chéri wawe? Sha, ni umwana mwiza sha. None nababwiye ndi guteganya kuba nandika invitation. Ndabona akeye cyane. Nameze neza. N'uyu nawe ndabona ntacyo atwaye. Ba boss. Ko. Meze bite? Amakuru yawe se? Mbona ni umwana mwiza. Bakwita nde se? Enda. Ndabona aricyo mbaye se? No. Aho uri kujya ubivuga nayigira shayi. Meze neza. Niko. Waza kwigirira umushuti sha. Biragenda. Ndagukunda sha. Nawe wankunda. Uratanga amahoro kuri boss wanjye. Uratanga wowe. Uremera. Uratanga wowe. Ntuzagaruke. Wumvishe sha. Ntuzagaruke aha ngaha kugera kwa boss wanjye. Nagende wanjye. Ahubwo se wowe nanone uhora ufite amaganya. Kuzi cyane wowe, ndakuganyiye. Ndakuganyiye wowe gasekera rwose. Wowe ndakuganyiye. Nzabakubitira muri uyu mujyi, njyewe nzabakubitira muri uyu mujyi. Ari kurizwa n'iki? Wowe ufite amaganya koko, abakurenganya igendere. Bye, nabyawe ndagaze. Yewe, urabona hari ikibazo ufite siko mbona kwikundiye? Oya, nta kibazo ufite, ndabona nta kibazo ufite. Uri mwiza, ufite amafaranga ariko. Cy'amafaranga ndayafite, nta kibazo Nkunda umuntu mfite. ufite amafaranga. Nta kibazo mfite. Iriya mbwa de yarankinishije, none ndeba icuruza ubu isafuriya ubundi isafuriya. Cy'amafaranga ndayafite, ntugire ikibazo. Ibyanjye ni vuba vuba, niba ubyemera twakigendera, nta kibazo. Sawa. Bye mama, ubona ubundi. Bye nawe. Kabisa. Nzagutunga neza, mfite amafaranga, yewe ndakize. Cyane. Neza, utwite twiza, umere neza, umere neza, nta kibazo. Ndabona nawe. Sende imboga, rifite amafaranga. Kibaye ariko se chéri, ari amasafuriya kuba yari ay'umugabo wanjye nubwo twatandukanye, uriya ntabwo Tambuka ugende uyazanisha. Rwose nayazanye. Wayazanye? Nayazanye rwose.